Ngongeye kuba ikaze mu kiganiro cyacu nababwiye ko turi kumwe na super manager muzi kudirwa twinshi yagiye ashyiraho ani wacu mu Rwanda gusimbuka ibere rya bigogwe kuva Kigali n'amaguru kugera Nyagatare n'ibindi byinshi harimo ibyo bamubeshyera harimo ibibari ukuri nibyo tujye kuganira ariko sibyo dutindaho cyane nkuko nimaze kubabwira turatinda cyane ko ari we n'icyatumye agira hagera ku uyu munsi nyuma y'ibyo muzi n'umwe mu bantu bazwi bafite lisansi yo kugurisha abakinnyi mu Rwanda yagurishije abakinnyi bahenzi barimo nka Kagere Medina avuga ko ari na buhembwa menshi mu Rwanda akaba namaze kugurwa menshi kurusha abandi akaba ari n'umugabo uzwi cyane muri kano gace ka East Africa cyane cyane muri bino bijyanye no kugurisha abakinnyi bo mu Rwanda yewe no gushakira abakipe abatoza bo hirya no hino ku isi ikaze mu kiganiro cyacu urakoze ndugu yangu urakoze cyane amakuru yawe imeza kabisa reka ntanyere nkubaza ubundi super manager ni muntu ki Super manager ryaje gute amazina yawe tuzi ko ari Gakumba Patrick reka mbari naho he Gakumba Patrick wowe wakoza ngo ni muntu ki bavuga ko ari muntu ki urakoze cyane jewe nitwa Patrick Gakumba nkuko bivuze ndi mwene Gakumba na mama wanjye witwa Mukamanzi nkaba naravukiye nyine mu urabizi amateka y'abanyarwanda ababyeyi banjye bari barahungiye mu gihugu cya Tanzania mvukira ahantu bita cyampesha ni muri Karagwe mu karere ka Karagwe mu ntara ya Kagera mu gihugu cya Tanzania so iwacu waje guhunguka muri 94 mu kwezi kwa 11 kwa 10 mu kwezi kwa 10 ubona ari nk'umwana muto cyane turaza duturano bita Matimba mu Mutara uba hari muri 94 ari naho kugeza bakakanya ababyeyi banjye afite imyaka ingahe icyo gihe nari mfite gena vutse muri 86 kwezi kwa okay urumva ntabwo uri mukuru n'ubundi nawe imyaka mike atagera abamwishya wandashaje rege imyaka 33 ni aha wajumvishije hanyuma ari ubwo nkurira Matimba nkurira Matimba nyuma nza kwiga nyine primary hariya yize Matimba oya primary nayize ahantu bita Rukira muri Kibungo kuko hari hari grandpa wabyaraga papa nyiga ahantu bita Rurama aho ngaho abari ho ndangiriza mba n'uwa mbere icyo gihe nabaye uwa mbere muri prefecture ya Kibungo yose icyo gihe byitwaga prefecture ntibari bitaraba intara umukuru wa prefecture ya Kibungo icyo gihe yitwaga ngo ni Musoni Protase ari pref aza ku ishuri ndabyibuka kundeba anzanira amakaramu amatushe amaki nyine bya bihembo by'abantu umuntu wabaye uwa mbere nawe urabyumva icyo gihe nabaye uwa mbere bahita banyohereza ku ishuri bita ngo ni Kayonza Modern icyo gihe directeur wa Kayonza Modern Headmaster yari uyu mugabo meya wa karere ka Gasabo rwa Murangwa Steve ndahiga rero nza kuharangiza naho wabaye wa mbere ngeze nyine nicyo nshaka kukubwira ngeze muri senior siri ntabwo narangije senior siri nahise papa anwo ambwira kubera hari mushiki wanjye washatse Dar es Salaam nahise njya kwiga Dar es Salaam Tanzania ngeze Tanzania n'ubundi njya muri ndongera subira mu mwaka ubona rimvuye mu wa gatatu ariko hariya turonkome bayikorera mu mwaka wa kane muri Tanzania turonkome rero naje kuyikorera hariya muri Tanzania nikorera mu mwaka wa kane nabwo ntabwo nabaye wa mbere pe ariko nabaye wa gatatu ariko nanone mbo wa mbere mu cyongereza mu gihugu hose urumva ko nubundi wari ugifite agahigo nari ngifite agahigo nanone icyo gihe nabwo barampemba ariko bampemba mu yani mu giswahili baravuga ngo wari nicagwa kama mtu ambaye ni mushindi wa ruga bantoranye mu ndimi watsinze mu ndimi nyine nkomeza kwiga none nza kujya kwiga ku ishuri bita Tambaza High School naho ni muri Tanzania naho ni muri Tanzania Tambaza ni ryo ryizeho Kabila Joseph Kabila uyu wari president wa Congo ndiyo ryizeho Edgar Lungu president wa Zambia ndiyo ryizeho ryizeho abantu benshi bagiye bakora uyu mugabo bita ngo ni Ntuza Sam Nujoma wabaye president wa Namibia abahungu be bigaga hariya nigaga ho genyine ariko kubera iki uri umunyarwanda ndi umunyarwanda ndi n'umuntu uvuye mu ishuri rya leta yerega ni ishuri rya leta naryo ariko ni ishuri rifite ukuntu rifite history ritwarwa n'aba ni ishuri ry'igabana abategetsi cyane ariko kugira ngo urigeho ubanza nawe okay mu gihe ufata kofi yawe ubanza nawe ariko utava muri famiye yoroshye kuko ntekereza ko umwana wa mwene ngofero adashobora kugenda ngo ajye kwiga kuri iryo shuri ku buryo bworoshye ubanza nawe rwose utava muri famiye yoroshye papa gye ntabwo okay ndashimira imana papa na mama ntago bize pe ntago bazi gusoma no kwandika ariko papa ni mutunzi w'inka
naravutse musanga papa afite inka nyinshi cyane nk'ibihumbi bibiri urumva inka ibihumbi bibiri ibihumbi bibiri kabiri n'amazero atatu n'amazero atatu rwose zo kukubeshya eh ushobora n'ushobora wenda birumvikana mise numva impamvu wagiye kwiga ko ibyo fiye atambaza kuko nta mwene gofero wapfa kujya kwiga eh ariko urumva we na yarambwiraga kuko ndibuka ndangije maze kurangiza secondary secondaire papa yarambaje atari ko se ati nihehe umwana wa president wa leta zunze ubumwe za amerika yiga kaminuza ati nange ngoma kwigisha ati kuko yarabimbiye pe ati se ati ubu president wa leta zunze ubumwe za amerika atubaho yigisha umwana nange ufite nk'ibihumbi biri sinaha kwigisha ndamubwira nti ni papa nigenda ashaka kwiga Dar es Salaam University of Dar es Salaam niho narangirije buri niho wize eh nize University of Dar es Salaam niho wize kaminuza niho nize kaminuza nize education ubundi professional ndi umwarimu professionally uri umwarimu nabaye n'umwarimu mukuru muri secondary muri secondary ukirangiza kwiga cyane rwose nabaye headmaster imyaka 2 muri Tanzania nza no kwandika ubwanjye nsaba kuvaho kubera ko nashaka kujya kwiga iby'umupira hanyuma rero inyuma kurangiza ishuri numvise kumugani ko wari umwana w'umubatunzi mufite inka nyinshi kugira ngo umwana birumvikana amafaranga yarahari ariko kenshi ni gake tuza abana benshi bo mu miryango ikomeye nk'iyo ngiyo ahantu hari inka ufata icyemezo cyo kujya kwiga kugera no kuri uru kaminuza kenshi hari uvuga ati n'ubundi data yarakoze reka nange ndangize kwiga gusoma no kwandika ngende mufashe inka oke urakoze mpamvu nabikwepye rya papa kundi ishuri cyane mama papa kundi ishuri urabona cyagiye gihe muri 59 habayeho nyine political problems mu Rwanda rabizi habaho abanyarwanda bamwe bahunga igihugu cyabo papa icyo gihe yabanje guhungira Burundi gye papa yabanje guhungira Burundi none hi Burundi ahamara imyaka 10 yabanje guhungira ahantu bita Mushiha none Mushiha papa ajya ambwira bari babayeho nabi cyane kandi urumva nta shuri yari afite kandi ngo babatwaye mu buzima bukomeye cyane ahantu mu ishyamba mu kuntu baba urumva nyine none baravuga mu buzima bw'ubuhunzi ngo bagezeho baravuga batari sasa abize bajya abafite icyo bize papa nubajya bimbwira iyo twicaranye n'uwo musaza barashaje afite imyaka 89 ariko nubajya bimbwira ati shati twageze mu Mushiha baravuga ngo ufite icyazo ufite umwuga ajya hangaha udafite umwuga baraza bazana amasuka baratera bati buri muntu afata isuka kandi papa ntazi guhinga ntazi iyo byerekeye ndakubwiza abi Mushiha imyaka 10 noneho ajya mbwira ati umuntu wangiriye neza Mushiha icyamunyereka noneho ngo haje umuntu wakoraga mu bintu byo gutanga imisada aha impunzi ngo aramubwira ati wowe ati cyangwa wowe reka ngushyire ku store ati ujya ku store hari ujya ha abantu byo kurya ujya ha ibintu byo kurya papa nuko ngo yavuye kuki nuko papa yavuye ku isuka ariko simvuga ngo nabakora isuka n'umwuga mubi oya ariko buri muntu agira icyo yamenyereye you understand what I'm saying kuko warize amakuru kuvuga amakuru bakakubwira bati genda uje kuba mu IT ni ibintu bitandukanye we rero baramubwiye kuko yaravuye inahanga urumva bwa buzima yararimo kuko undi papa wacu dukomoka igitaramo ubundi giye papa wanjye ni igitaramo niho ava mama wanjye akava inyanza inyanza papa wawe yavuye igitaramo ahungira Mushiha ubuzima bwabubi none yaje kumara Mushiha yaje kuva Mushiha ajya muri Tanzania oya yavuye Mushiha na papa nawe ni umuntu w'umusturago yarasturago rinze yaje kuva Mushiha ajya Bugande ageze Bugande nyine asanga abandi banyarwanda bagenzi be bari mu buhunzi ariko hari abari bafite uko babayabayeho bamaze gutunga minka gake arabashumbira bumushumba noneho abashumbira igihe cy'imyaka 10 agira ukuntu bamuhemba nyine mu buryo bahembaga bw'inka nibwo yaje kuvana inka i Bugande ajya muri Tanzania ari naho yashakiye mama izo bamugabiye ageze muri Tanzania rero nibwo yashatse mama agira ngo navutse ariko history ya daddy cyangwa se history ya papa nuko yagiye igenda hanyuma rero ni history ya interesting mwamaze kubyumva ni umusore ukomoka mu batunzi cyane akaba kuvukira muri famiye yoroye inka 2000 ntago ari ikintu cyoroshye urumva ko atari umuntu warubayeho nabi nkabo bita bene ngofero uyu musore rero urangije kaminuza urigishije ugera aho wisabira kuba wahagarika kwigisha niki cyakumotivetinze guhagarika kwigisha nakunda kumupira nyine nkuko nabikubwiye nakunda kumupira ariko nyine urabizi papa ibyo ntiyabyumvaga n'ababyeyi banjye base umuntu wize warangije kaminuza iby'umupira ibyo abandi barakora mu biro abandi bameze neza wowe ngo urajya mu by'umupira ibyo ni ibiki ariko noneho nkakunda umupira hakaba abana b'abatabuneri abana bavukiye mu mijyi nza guhura n'umwana witwa Justin Niyongabo n'ubu ngubu bahari yari umutipe avuye i Burundi
wabari baravuye Burundi mu tipe nyine arambye atari ko wewe waretse nka kwinjiza nka guha contact y'umuntu akakurangira ataba hano muri Tanzania kandi akora muri federation y'ibintu by'imipira ati wewe wakigurwa waja dejouer kuko uri umushapu uzikuvuga wakwibeshaho ndabubwire ni kweri kweri ati n'ukuntu ufana n'ukuntu uzi by'umupira kuko gi umupira nari muzi guhera kera ariko nta ukinaga ntasira ukinaga pe ni ku magambo nyine nsobanura uko umupira wagenze n'iki byose njyama bankubise contact y'umuntu wo muri TFF ni ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Tanzania ba ngiye yo abarambye ati bizamini bizakorwa nyuma y'umwaka atuzatanga n'amadorari 200,000 ati uzatsinda bazamwereza jamani ndagenda koko bizamini birakorwa nange ndakora amadorari 200,000 umusaza yagurishije inka sinaje natangiye akazi se ibyo nawe warigishije nene narigishije ariko bya byose umushahara umwarimu muri Tanzania turawuza arufite ibintu oya nigisha ku ishuri rya ntuza rya private rikomeye cyane nishyurwaga amadorari 800 ndihide master nishyurwaga amadorari 800 nishyurwa kuri private school kuryo nishuri nigishagaho higagaho umwana wa IGP wa Tanzania ubu ngubu Simon Isiro uri IGP umukuru w'igipolisi cya Tanzania icyo gihe yari RPC w'umujyi wa Mwanza yari umukuru w'umujyi wa Mwanza nigisha umwana we nishuti yanjye turaziranye cyane nejo ubu njya muri Tanzania kuko ni n'umufana wa Simba wenda nagira ngo mbibwire n'abantu banabimenye ni nawe wampaye contact z'ukuntu nabonana n'umubosi wa Simba uriya mukire wa mbere muri Afrika Mohamed Dewijimo uriya mukire w'imyaka mito ufite imiki uri niwe RPC yarambiye ati bitini nagiye mu mupira ati shati ngiye kugukiza ampi nomero z'umukire ati mfata nomero z'umukire sha tuza mutwarira abakinnyi muri Simba nuko yamuje nawe ntakundi naho byaturutse hanyuma ukoze ikizamini uratsinze ujya mu Budage umuze ikizamini ndatsinze njya mu Budage ngiye mu Budage ya kubw'Imana nyagasani ntabwo bampa license FIFA license agent ndayitsinda PFA professional football agent ntabwo ndayizana ntangira kugurisha abakinnyi natwaye abakinnyi benshi natwaye Faruk Mia natwaye abitwa ba Kennedy Mwene natwaye Simon Musufu uyoboye ubu ngufite ibitego byinshi muri Maroc natwaye abakinnyi benshi